waba urimo uribaza ibibazo ki ushobora kubaza umukobwa wamusohokanye ku munsi wa mbere uyu mukobwa mushaka kuba mumaranye igihe muganira kuri telefone ariko kuri ubu ngubu ukaba ufite impungenge cyangwa se wibaza uti ni ibihe bibazo ndavuga mu by'ukuri kugira ngo uyu mukobwa birangire mwegukanye ngufite ibintu icumi ahangaha icya cumi rero kiraguha igisubizo kiza kunyura umutima wawe ni kazi cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nitwa Natasha kiza niba ari bwa mbere uje kuri icano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona inama cyangwa se ibitekerezo ibingibi wibuke ukande aho handitse subscribe kugira ngo ujye ubasha kuba umwe mu bantu babana nange 5/5 ikindi kora kuri ako kazogera kugira ngo ujye uba uwa mbere guhita ubona video mba nabagejejeho ibi bibazo icumi mu by'ukuri mu gihe ubibajije umukobwa nawe uyu mukobwa abona amahirwe yo kuba yabikubaza kuko ni ikiganiro muri makeya nabateguriye muri abazanya umwe ku wundi wowe musore umubajije umukobwa nawe arabona umwanya wo kugira ngo akubaze le même chose buriya iyo mumaje guhura n'umuntu akenshi you know buri muntu wese usanga yikandagira ndavuga iki ndakora iki ndabyifatamo gute ndigaragaza gute ese makeup nishyizeho imeze gute ese imyambaro nambaye imeze gute you know wibaza ibibazo byinshi cyane ikintu cya mbere hano rero kugira ngo ibyo bintu byose mu by'ukuri bise nkaho bigira uruhande kugira ngo focusinge ku gikorwa nyamukuru ari cyo mugiye kuba muganiraho utangirana ikibazo cyoroheje cyane wowe musore nakwankuraje kuba ari wowe wa mbere utera iyi ntambwe umubaza uti uri yumva umeze gute muri kano kanya ibi bifasha umukobwa kuba yatangira ikiganiro you know asa nkaho ari yaleze akenshi uzasanga mwembi mubwirana yuko mu byukuri mufite ubwoba you know yuko ntago bisanzwe mwaganiraga kuri video call ariko kuri ubu ngubu vis-a-vis you know ni ibintu bidasanzwe ikintu cya kabiri ahangaha ushaka kumubaza kandi cyoroheje you know ntago ari wajya mu bintu biri deep cyane kuko ibiri deep nabishyize inyuma kugira ngo mu byukuri ubanze utume aba alaise yaba ari umusore cyangwa se umukobwa kuko ibyo umubaza nawe nibyo araza kukubaza kugira ngo mu byukuri murusheho kumenyana umunsi wundi wamubaza uti waba ukunda kuririmba ni ryari ukunda kuririmba cyangwa se ni ryari ushobora kuba wararirimbye imbere y'abantu you know aka na kantu keza cyane uzana mu kiganiro kugira ngo mu by'ukuri kwa ku kwiruhutsa cyangwa se kwa gutuma umuntu afite ubwoba yumva yuko you know kumva ibinyugunyugu mu nda biri gutambuka ariko uzana sije nyingi akakugira ati yange nkunda kuririmba cyane cyangwa se nkunda kumva imiziki cyangwa se ya akazana uburyo mu byukuri moment ye yumva ashaka kugira ngo yumve imiziki ikibazo hano cya gatatu wamubaza uti ni ryari wibuka kurira ugasuka amarira mu byukuri ni byiza kubaza iki kibazo kuko ibyo araza kugusubiza byose biraza kuguha you know uburyo amarangamutima ye aba ahagaze niki gishobora kuba kimuriza niki gishobora kuba kimubabaza you know araza kwifungura akubwire ikintu kimwe by'ukuri cyangwa ni ryari ashobora kuba yararize amarira akamanuka mu byukuri ndabizi ko benshi biraza kubatungura ibintu baraza kubabwira wakongera ukamubaza uti ese wansangiza icyabiteye ibi ni byiza yuko bivuga kuko nabyo bifasha uwo muntu mu byukuri muri kumwe kumwereka yuko ufite ubumuntu muri wowe cyangwa se ugira ikintu kimbabazi muri wowe you know kuba watega ukumva ikintu cyababaje umuntu ukashaka no kumenya impamvu yakibiteye nuko mu byukuri you care a lot urashaka kugira ngo mu byukuri umenye ndetse wumve niba hari icyo wabikoraho cyangwa se wamurinda mu bihe bizaza sibyo ikintu anga cya kane nikihe wamubaza uti usubije amaso inyuma niki cyakubayeho cyaguteye ubwoba cyane
Ya iki ni kintu kiza rero mwembi muraza kubazanya kugira ngo mubashe kumenya nikiye kintu gishobora kuba cyarabaye kuri mugenzi wawe mu byukuri haba ari mu bwana cyangwa se hari mu bihe bisanzwe nkanjye mu byukuri kintu gishobora kuba cyaranteye ubwoba nkumva ya umutima ugiye kumvamo ni igihe nari ndi gukora ikizami cya leta mu mwaka wa gatandatu nibaza nese mana ndaza gutambuka kindi cyane ubwoba burushijeho numunsi nicaraga kuri vola ku munsi wa mbere guys ntago byari byoroshye cyane kuko numvaga ni ese ndaza kwibona gute muri feruge ndaza kwibona gute imodoka iri ruhande rwanje ya numva biteye ubwoba cyane wowe se wa ufite ikintu gishobora kuba cyaraguteye ubwoba mu buzima wakidusigira aho ngaho muri comment kugira ngo tubashe kuganira kuko ndabikunda cyane iyo mbonye muri kunsigira ibitekerezo byanyu ndetse nange nkabaha ibyanjye kuko turabizangizanya buri munsi ikintu ahanga cya gatanu wamubaza uti umunsi wawe mwiza uba uhagaze ute ya ikintu kiza cyane ubaza umukobwa nawe akakikubaza ahanga urimo uramwigaho kandi hari chance nyinshi cyane yuko ibintu biraza kugenda neza ikibazo cya gatandatu ahangaha uraza kuba wagikora mu byukuri ushaka kugira ngo mugenzi wawe yuzuze ikintu gishobora kuba kirimo kirabura muri iyo interuro so mu byukuri ikintu araza gushyira muri iyo interuro kiraba gisobanura byinshi cyane ku buzima bwe urugero wavuga uti mu nzozi zanjye nifuza gukora ikintu pompompompo runaka noneho hamwe n'umukunzi wanjye so aho hantu washyizemo utudomo uwo muntu ashobora kuba yashyiramo ikintu ashobora kuba yishimira cyane gukora ari kumwe n'umukunzi we urugero nkanjye niba nakuzuza interuro imwe kugira ngo byumvikane navuga nti mu nzozi zanjye nifuza gukora cyangwa se kumva umuziki nikiranye n'umukunzi wanjye you know so iki ni ikintu kiza cyane cyangwa mu nzozi zanjye nifuza yuko nateka umukunzi wanjye ari iruhande ibisubizo bizaza bitandukanye bitewe n'uburyo abantu dutandukanye n'ibintu dushobora kuba dukunda reka tunyarukire ahangaha ku kintu cya karindwi wamubaza uti niki wagezeho mu buzima ukumva uranyuzwe iki ni ikintu kiza cyane nacyo ugomba kubaza uwo muntu ariko wibuke yuko ubaza nawe akakubaza the same question kugira ngo mubashe kumenyana kuko ni inshuro ya mbere mubonanye ntago muziranye so mukuba muhinduranya ibiganiro nk'ibyo ngibyo mu byukuri birimo birakreatinga ikintu kidasanzwe cyane cya emotional connection umubajije uti muri makeya wansobanurira uri umuntu ki aha azakubyira muri makeya icyo ushaka kugira ngo umenye kuko ntago muziranye cyane kuba mwanaganiraga kuri telefone kuba chatingaga ariko kano kanya murimo murarebana you know donc azicara akubyire byinshi cyane kuri we bishoboka yuko utaruzi kuko ntago ari wabonye iyo opportunity yuko ubimenya bitewe nuko ashaka kuba yari kwirezerva cyane kuri telefone ntavugiye ariko kuri ubu ngubu kuko abona yuko muri kumwe mu byukuri ari kwifungura cyane kugira ngo mubashe kumenyana ikintu cyakenda ahangaha wamubaza uti waba wifuza kuba icyamamare sibyo uko ni benshi cyane tureba ahangaha you know hanze b'ibyamamare benshi ukabona twifuje kuba nkabo so ni byiza yuko umubaza iki kibazo kugira ngo ubone point de vue y'icyo abitekerezaho ubone icyo abivugaho nawe urebe niba yishimiye kuba icyamamare ukamubaza uti ese ushatse kuba nk'icyamamare waba icyamamare mu buhe buryo sibyo ibi nabyo akicara akabigusobanurira ikintu cya 10 ahangaha ni ikihe navuga yuko kikubiyemo ibi bintu byose dushobora kuba twavuze wamubaza uti maranye akanya katari gatoya turi kumwe nawe ese ni ikihe kintu ushobora kuba wambonyemo cyiza mu byukuri cyakunyuze iki ni ikibazo cyiza cyane ugomba kubaza uyu muntu muri kumwe wowe musore cyangwa wowe mukobwa ugomba kubaza iki kibazo kugira ngo mu byukuri akubwire ibintu byinshi ashobora kuba yakubonyeho bitewe n'ibi bintu byose mwabazanyije so biragufasha kumenya uti ese mpagaze gute ashobora kuba yanyishimiye ahangaha wanacishamo ukabo
bazuti ese mu byukuri dushaka kurongera kubonana ariko cyabari nk'ikibazo cyiza wowe musore ubajije kugira ngo urebe uburyo umukobwa abyakira navuga yego ya uzamenye uti mu byukuri date yange yagenze neza cyane reka nongereho iki kibazo cya 11 kuko nacyo kiri ngombwa cyane wamubaza uti ese umiranye gute n'inshuti zawe waba ufite inshuti nyinshi waba ufite nkeya you know azabikubwira nabyo usobanukirwa uburyo abana n'abantu umubaza uti ese ubanye gute n'ababyeyi bawe iki nacyo ni ikibazo cyiza azagusobanura byinshi nabyo ku muryango ahangaha wibuke yuko mumaranye igihe muganira nko kuri telefone ariko ni opportunity mwari mubonye kugira ngo muganire vis-a-vis so kuba wabaza iki kibazo ntago ari bibi kuko ni byiza yuko nabyo ubimenya mu kuba mwamenyana mu kuba wamenyana ibantu cye uziyegereza kugira ngo ubane nabo bitewe nuko ugiye kubana n'uyu muntu ya nibyo bintu 10 rero narimba fitiye mu byukuri ibibazo ubaza umukobwa bikarangira mukundanye sibyo zere yuko bibafashije cyane waba wifuza ibindi bibazo nyandikira ijambo yego aho hasi nze kubaha iyindi video kurikiraho kandi wibuke uyihe thumbs up ikindi wisherinwe n'inshuti zawe biramfasha cyane naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.